Hari umuryango wari ufite umugabo w'umusinzi bikabije, agasinda gusa akunda umuryango we. Umunsi umwe aza yasinze araruka agwa hasi, gusa umugore we yaraje aramuhanagura amukorera amasuku hose, arangije ajya kumuryamisha. Umunsi wa mbere umugabo akangutse, azi ko umugore we aramubwira nabi, kubera ko ijoro ryashize yaza yasinze. Yarasohotse ava mu cyumba cyiwe ajya muri salo, asanga hari agapapuro kari ku meza, hari handitseho ngo: "Mukundwa, uno munsi byabaye ngombwa ko hari utuntu njya kugura ku isoko, ariko naguteguriye ibiryo ukunda, urebe hirya muri salle à manger birahari, urye kandi bikuryohere, ndagukunda mugabo wanjye." Umugabo yaratunguwe kubona ibi ngibi, mbese ntiyumvaga ikiri kujya mbere. Umugore agarutse, umugabo aramubwira ngo: "Ni iki cyabaye ijoro ryashize?" Umugore aramusubiza ati: "Nakujyanye ku gitanda wasinze waborewe, ndimo nagukuramo inkweto nkukuramo n'ishati, ijambo wavuze niryo ryahinduye ibi byose cyane. Wavuze ngo wa mukobwa we ndeka nigendere, narashyingiwe kandi mfite umugore nkunda cyane." Uwo mugore bamwita Angela, iryo ryari izina ry'umugore wiwe. Umugore abwira umugabo, umugabo arumirwa. Moral of the umva iyi nkuru: umunsi umwe inzoka yarimo yirukankana inyenyeri, inyenyeri yari irimo iraguruka, kubera ko inyenyeri yari irimo iramurika cyane. Hanyuma inyenyeri ihagarara hejuru y'inzoka, ibwira inzoka: "Wa nzoka we, nakubaza ibibazo bitatu." Inzoka iravuga ati: "Sawa, nta kibazo mbaza." "Ese njyewe urabona ni mu biryo byawe? Ese ukwiye kuba wandya?" Hanyuma inzoka irahakana cyane ati: "Oya." Inyenyeri ibaza ati: "Ese hari icyo nakoreye kibi?" Inzoka irahakana cyane. Inyenyeri irayibaza ati: "Kubera iki ushaka kuba wanyica?" Inzoka irayisubiza n'umujinya mwinshi cyane iti: "Impamvu nshaka kukwica ni uko nashaka kukubona umurika. Sinshaka kukubona urimo waka uburyo wakamo rwose, ntabwo mbishaka." Mu buzima ubamo buri gihe hari abantu baba badashaka kumurika cyangwa ugera ku nzozi zawe. Niyo mpamvu rimwe na rimwe baba bashaka kuguhoranya ngo bagukore nk'iby'inzoka yakoreye inyenyeri. Abantu isaha ku isaha baba bacecetse isaha yose bategereje ukora agakosa gatoya bakwangize. Utibagirwa gukanda subscribe. Jya wumva ni Muhizi Comedy. Ndabakunda, mutibagiwe no gukanda comment. Aka ni agace ka gatatu kagiye kujyaho. Umva, kuva uyu munsi nibwo namenye ko abamotari b'abakobwa aribo batwara neza. Umva, mujye mubatega kandi ntimukabakatuze. Ntabwo ari kimwe n'ab'abagabo n'abasore baba benda kugutura mu ipine ryahoho.